Mu kiganiro cy'ubushize twarebye ibirebana n'imyitwarire y'abatwara moto, amakosa yo mu muhanda bakora n'ingaruka zayo. Kuri uyu munsi tugiye kwibanda ku bashoferi, aho turi burebe amwe mu makosa bakora agateza umuvundo w'ibinyabiziga ndetse n'impanuka, uruhare rw'amashuri yigisha gutwara imodoka mu gutanga abashoferi b'abanyamwuga, n'uko umushoferi w'umwuga akwiye kwitwara, n'uruhare rw'umugenzi mu mutekano we igihe ari mu modoka. Mbere y'uko umuntu aba umushoferi, arabanza akiga amategeko y'umuhanda, yamara kubona uruhushya rw'agateganyo rwo gutwara ibinyabiziga, akajya kwiga ikinyabiziga kugira ngo azakore uruhushya rumwemerera kugitwara. Bamwe mu barimu bigisha gutwara imodoka zaba inini n'intoya, baratubwira ibyo bakora kugira ngo batange abashoferi b'umwuga. Nkanjye uruhare rwanjye mu gutanga abashoferi b'umwuga ni ukuvuga ngo niba umunyeshuri uje angana anyizeyeho ubumenyi bwo kuba yajya mu muhanda ntagatwara ikinyabiziga, ngomba kuvuga ati niba umunyeshuri aje ndamugira uwanjye, ngomba kumwitaho kuko si ikintu cyo guhubukirwa. Ngomba kumwitaho nkamwereka ibintu byose by'ingenzi, gusa iriya minsi 30 hari igihe irangira atari yabimenya neza. Akenshi umunyeshuri wize neza byibura yiga hejuru y'amezi 2, nibwo aba yize neza, ukavuga ati uyu nguyu wa wundi ufata uyu nguyu ashobora kujya mu muhanda akiga neza. Umushoferi naremye mu buryo bwo gutwara ikinyabiziga barahari benshi, mbona ukuntu mba numva bagomba kwitwara, ngomba kumva ari babandi bagenda mu muhanda neza ku buryo mbese nta kibazo agomba kugaragaza mu gihe ari mu muhanda. Hari igihe ujya uba uri nko mu muhanda wajya kubona ukabona umuntu arakudepashije nk'ahantu bitemewe, cyangwa ukajya kubona ukabona aciye mu yindi nzira nta ndangacyerekezo yakweretse. Kandi njye mba numva niba umushoferi naremye agomba gukora mbese ibijyanye n'amategeko y'umuhanda byose akabyubahiriza, akagenda mu muhanda neza ku buryo ntawe uvuga ati uriya muntu uko byasa kose ndabona yambangamiye. Uruhare rwacu mu gutanga abashoferi cyangwa se abayobozi b'ibinyabiziga ni rwinshi kandi ni na runini, kuko urabona iyo ugiye kwigisha umuntu imodoka ni igikoresho gishobora rimwe na rimwe kuba yabura n'iki n'ubuzima. Uruhare rwacu ni ikintu twitondera cyane mu gihe turimo turamuhereza ubumenyi. Icya mbere tubasha kumenya nimba yarabashije kumenya amategeko y'umuhanda, nimba azabasha kubahiriza ibyapa byo mu muhanda ndetse n'ibimenyetso byo mu muhanda. Icyo gihe mbashije kubibona ko n'ubwo bushobozi abifite ibyo bintu abizi, bitankurikizaho bya bindi byanjye kuba namwigisha imodoka rero uruhare rwacu ndumva ari kumubwira ko imodoka yica, ko agomba kwitonda agakurikiza ibyapa byo mu muhanda ndetse n'ibimenyetso byo mu muhanda. Ibidakwiye ni byinshi, ari kuba yagenda avugira kuri telefone, icyo ni icya mbere. Kuba yagenda aganira n'abantu ahindukira kandi ari wicaye kuri vola ari ubatwaye, kutubahiriza ibyapa byo mu muhanda, harimo ibi byapa bidusaba kuba twagenda ku muvuduko ukwiye. Ngewe ku cyo narenza ku byo maze kuvuga nuko nagira nsabe abarimu bagenzi banjye cyangwa se n'abayobozi bacu ko bakongera igihe cyo kuba umuntu ukeneye gutwara imodoka yakongerwa igihe cyo kuba yakwiga. Ko muri rusange twishizemo yuko kugira utwara imodoka wiga igihe cy'ukwezi, yaba amategeko y'umuhanda ndetse no gutwara. Nasabaga ko nibura byava ku kwezi kumwe bikajya ku mezi agera muri 3, yaba amategeko y'umuhanda ndetse no muri pratique. Ihuriro ry'amashuri yigisha gutwara ibinyabiziga ANAPAER rivuga ko bihaye gahunda ko buri muyobozi w'ishuri afata umwanya akagenzura abarimu bigisha ibifasha umushoferi kwitwara neza mu muhanda, kandi ngo bigendeye ku ivugurura ry'imyigishirize bari gukora, barizera ko bazarushaho gutanga abashoferi b'umwuga. ANAPAER ni ishyirahamwe ry'abafite amashuri yigisha gutwara ibinyabiziga mu Rwanda. Ubuyobozi bwa ANAPAER cyangwa se abayobozi b'amashuri yigisha gutwara ibinyabiziga, icyo dukora ni ukuvuga ngo tureba ko amasomo cyangwa se ibigomba kwigishwa buri munyeshuri cyangwa se buri muntu ushaka kuba umuyobozi w'ikinyabiziga ari byo bitangwa. Urugero nkanjye nk'umuyobozi wa Perform Driving School, ngomba kugera ku kibuga nkareba ko cyane cyane umunyeshuri amenya cyangwa se yigishwa ibyibanze yakagombye kuba azi kugira ngo mbere yo guhagurutsa ikinyabiziga. Iyo urebye usanga nk'abayobozi b'ibinyabiziga cyane cyane habaho uburangare, ugasanga bimwe yize cyangwa se ya masomo yafashe akiri ku ntebe y'ishuri
yageze mu muhanda akarangara ntabikurikize nk'uko yabihawe. Urugero nanjye nyambibona mu muhanda, ukabona niba ari mu muhanda ufite icyerekezo kimwe ariko ufite ibisate bibiri, ugasanga umuyobozi w'ikinyabiziga uri kugenda buhoro ari mu gisate cy'ibumoso bw'umuhanda kandi ubundi yakabaye ari mu gisate cy'iburyo bw'umuhanda. Ibyo rero natwe turabireba tukibaza ese biterwa n'iki, ariko tugasanga ari bwa burangare umuyobozi w'ikinyabiziga aba yaragize, ntakurikize mu by'ukuri ibyo yize akiri ku ntebe y'ishuri. Ariko icyizere kirahari. Ubu natwe muri asosiyasiyo yacu hari uburyo turimo tuvugurura imyigishirize dufatikanyije na polisi ndetse na Rwanda TVET Board. Hari uburyo turi gukora curriculum cyangwa se integanyanyigisho izajya irimo amasomo azajya yigishwa buri muntu wese ushaka kuba umuyobozi w'ikinyabiziga. Aho ngaho rero harimo byinshi agomba kumenya ndetse n'imyitwarire. Hazaba harimo n'imyitwarire uwo muyobozi w'ikinyabiziga agomba kuba afite. Umushoferi w'umwuga bidakwiye kurangirira gusa mu kubona permis ngo abe arashoje. Urabona nk'ubu ngubu ushobora kwiga amategeko y'umuhanda muri uyu mwaka wa 2022 ukazabona permis definitive category B muri 2023, ariko ntuzongere gusubira kwiga amategeko y'umuhanda. Uzi nko kubona mu muhanda abantu bananiwe kumvikana kugira ngo umwe abisikane n'undi, usanga ari ikibazo, umwe akumva ko ataha mugenzi we inzira. Kuba umuntu yagira uruhushya rwo gutwara imodoka ntibihagije ngo abe ari umushoferi w'umwuga, ahubwo agomba no kugira imyitwarire irangwa no koroherana ndetse no kubaha abo basangiye umuhanda. Bamwe mu bashoferi baratubwira ibiranga umushoferi w'umunyamwuga. Umushoferi mwiza agenda mu muhanda akurikiza amabwiriza cyangwa se amategeko y'umuhanda, akirinda kudepasiriza ahatemewe, akirinda guhagarara ahatemewe, akirinda kurenza umuvuduko uteganywa n'amategeko, akabwira neza abagenzi, akabaganiza ku buryo atarangara. Telefone ukumva message yasomye ukajya kureba kuri telefone kandi utwaye imbaga nyamwinshi y'abantu, cyangwa se umuntu akaguhamagara ukajya kureba amazina ye muri telefone, uba wakoze amakosa. Byiza urarindira, wagera uparika muri parikingi ukareba wa muntu ukamubwira uti mpamagaye ntwaye, ubundi ukamuvugisha akakubwira ibyo ashaka kukubwira. Kugira umushoferi yitware neza, abe atakora impanuka, agerageza kubahiriza amategeko y'umuhanda, ko mu muhanda haba harimo ibimenyetso byinshi bitandukanye bigenda bitubwira aho tugeze uko tugomba kwitwara. Agerageza nk'umushoferi rero w'umunyamwuga kubahiriza ibyo bimenyetso bigenga umuhanda, akabyubahiriza akagenda neza, bigatuma akazi ke kagenda neza kandi nabo bari kumwe n'abatwaye akabagezayo amahoro. Umushoferi w'umunyamwuga agomba kubanza agasuzuma ikinyabiziga cye ko cyujuje ibyangombwa, akareba ibyangombwa, akareba ko feri zirimo n'ibindi abona byakurura ikibazo. Yabona bikurura ikibazo akabanza akajya mu igaraje bakabikora. Igihe tugeze hano hari umuvundo cyangwa mbutiyaje nk'uko dukunda kubyita, asabwa kwitwararika. Yabona ashoboka gutanga inzira abagenzi be bagahita, akayitanga akabogama, abandi bakanyuraho, uburyo bwo kugenda mu muhanda bukagenda neza, biri muri bwa buryo bwo koroherana. Usibye ko umushoferi yatwara ibinyabiziga, abatwara nabo bakwiye kugira uruhare mu gutwarwa neza, ntibemere ubatwaye ko akora amakosa. Uruhare rw'umugenzi mu kwirinda impanuka ni nk'uko muba muri kugenda nk'imodoka shoferi atwaye akaba yajya kuri telefone, wowe ubwawe nk'umugenzi ukabona bikubangamiye ukareka guceceka ahubwo ukabimubwira, ukamubwira ko gutwara imodoka ari no kuri telefone ari ikibazo kuri twe, ko dufite ubwoba, byaba ngombwa akabireka. Ubwo yabyanga nyine ubwo ukareba ukundi kuntu wabigenza kugira ngo ubungabunge ubuzima bw'abantu bose muri kumwe aho mu iyo modoka. Amakosa abashoferi bakunda gukora, kuba bari kugenda ukabona bafashe umuvuduko uri hejuru, kuba bari kugenda kandi bari kugenda cyane ugasanga yibereye kuri telefone ari gucatinga, ari kuri chat kandi ari no kuri vore. Icyo kintu rero nicyo kintu twabonaga kiri kutubangamira. Ukabona nk'umushoferi agiye kuri vore yasinze, icyo kintu nacyo gituma umuntu agira ubwoba bugiye no mu modoka yo kaba wayivamo.
ikintu nakangurira abagenzi mu gihe bari mu modoka ni ukwita kumenya ngo mugenzi mu gihe abari mu modoka abona hari uko umushoferi abatwaye nabi ku muvuduko urenze, ari imbere kwa shoferi haba hari nimero ugomba guhamagara cyangwa se ukayandikira mesaje ubabwira ikibazo ufite mu iyo modoka kubw'umushoferi mubi muri kumwe. Abatwara imodoka basabwa kubahiriza amategeko y'umuhanda, bakirinda uburangare ubwo ari bwo bwose kugira ngo birinde impanuka ndetse n'umuvundo w'ibinyabiziga. Umuvugizi w'ishami rya polisi rishinzwe umutekano wo mu muhanda yibutsa abashoferi ko nta kosa bakwiye gusuzugura kuko ikosa iryo ari ryo ryose rihungabanya umutekano wo mu muhanda, akabasaba kwitwararika. Umushoferi w'umwuga hari amakosa agomba kwirinda, bityo rero akaba agomba kugira imyitwarire imwe n'imwe iri bumufashe nyine kugira iyo ajya amahoro. Burya urugendo urwo ari rwo rwose rurategurwa uko rwaba rureshya kose. Niyo mpamvu hari ibyo umushoferi w'umwuga agomba kwitwararika mbere y'urugendo, mu rugendo hagati cyangwa se na nyuma y'urwo rugendo. Icya mbere y'uko afata urugendo urwo ari rwo rwose, umushoferi w'umwuga agomba kwimenya ubwe. Abatwara ibinyabiziga twizera ko ari abashoferi b'umwuga kuko baba barabyigiye. Niyo mpamvu bagomba kwirinda ibintu by'ingenzi tugiye kuvuga bigaragara ko biteza impanuka za hato na hato. Muri byo twavugamo gukoresha telefone mu buryo ubwo ari bwo bwose, haba kugenda yivugiraho, haba kugenda yandika ubutumwa, haba kugenda yifashe mu ntoki. Icya kabiri ni ukuringaniza umuvuduko bitewe n'aho ari, ikirere uko kimeze, umuhanda, imiterere y'umuhanda, kuko ibyo nabyo biteza impanuka. Icya gatatu ni uko umushoferi w'umwuga agomba kugendera iburyo bw'umuhanda buri gihe, keretse iyo agiye kunyuranaho cyangwa se guhindura icyerekezo. Ikindi, umushoferi w'umwuga agomba gukurikiranira hafi ubuzima bw'ikinyabiziga atwara, akakijyana mu kigo gishinzwe kugenzura ubuziranenge, n'ikindi gihe cyose bibaye ngombwa abona hari impinduka zakibayeho akakijyana mu igaraje mbere y'uko hari urugendo urwo ari rwo rwose agiye gukora. Ibyo bintu umaze kuvuga nitubyirinda tuzaba tugize uruhare rukomeye mu mutekano wo mu muhanda. Wari uzi ko 80% y'impanuka zo mu muhanda ziterwa n'imyitwarire y'abawukoresha? Yego, nyamara zakwirindwa. Dore uko byakorwa. Turifuza ko abakoresha umuhanda bose bagira imyitwarire yimakaza umutekano wo mu muhanda ku bw'amahitamo kugeza ubaye umuco. Umutekano wo mu muhanda ku bw'amahitamo bisobanuye guhitamo kubahiriza amategeko agenga imikoreshereze inoze y'umuhanda, nko kubahiriza umuvuduko wagenwe, kwirinda gutwara ikinyabiziga wanyoye ibisindisha, kwirinda gukoresha telefone utwaye ikinyabiziga cyangwa wambuka umuhanda n'ibindi. Umutekano wo mu muhanda ku bw'umuco ni ukwirinda icyo ari cyo cyose cyateza impanuka, bikaba indangagaciro na kirazira. Igihe umutekano wo mu muhanda wabaye amahitamo ya muntu kugeza ubaye umuco n'indangagaciro tubana nazo, impanuka zitwara ubuzima bw'abantu zikanangiza ibintu zagabanuka cyane.